Aha, reka nsuhuze abantu bose bakurikiranye icano kuva twatangira kugeza aho tugeze ubu. Nsuhuza cyane n'umuntu wampaye igitekerezo, ntabwo ngiye kumuvuga kuko yakimpaye nyine yivugira, nansetsa cyane rimwe na rimwe nandisinga, ariko numvise cyavamo igitekerezo cyiza. Ni umuntu wambwiye ati muracuranga mukanaririmba, ariko impano ntabwo mwazigira zose. Buriya unaducurangiye akantu kaza katarimo amagambo, natwe aho turi tukinjoyinga no kubiririmbamo byadufasha. Kuganira rero kanteye gutekereza akandi ga content nashyira kuri ino channel, nyita ngo Ririmba Ncurange, ni indi content inongeyeho. So mbona ko yafasha abantu benshi mu gihe baba bayifuje cyangwa babishaka koko. Kandi iyi content nta muntu ihejweho, wayikoresha he, nta kintu bitwaye, upfa kuba wumva kuko bikuryoheye, ari ibintu wahisemo. So uyu munsi rero ndagira ngo nkore n'indirimbo ya Tracy Chapman, Baby Can I Hold You Tonight. Indirimbo njye nkunda ku giti cyanjye, ariko n'abandi bayikunda n'undi wumva yayiririmba, sava ya kwinjoyinga nta kibazo, ni Pareke Patrick.